wanjye ati naje kandi noneho maze no kukugurira maze no kuguhahira ntugire ikibazo. Abangaba baraje hano barumirwa babona uno mwana ni urera musaza we bati none se ano mata ntayo uno mwana ati ano mata se ubu no mwana arayanywa byonyine nta kindi kintu ajya afata. Batangira kumwibaza ibintu byinshi ati none se wadusobanuriye mu by'ukuri mama w'uno mwana ari hehe. Abana batangiye kumubaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye batangira kumubwira ati rwose dusobanurire tumenye impamvu y'uno mwana. Arangisha amubwira ati mama aradutaye ati iki ni igifoto rwose nasize hano ngaha kugira ngo uno mwana nazajya areba ajya abona ko ari kumwe na mama, ajya abona ko nta kibazo ndetse ajya abasha no kuba yanywa amata areba mama. Bano bantu rero birabashobera batangira kuvuga ati mama wanyu yarabataye se ajya hehe. Rwose babona yuko byarabashobeye batangira kwikanga. Wa wundi wari uje kumufata nyine atangira kumirwa. Uno mwana rero atangira abasobanurira ababwira uko byatangiye. Arabwira ati rwose umunsi umwe nari mvuye ku ishuri ati ndaza ndangije nsanga mama yarakaye cyane rwose aho namubwiye ati mama rwose uno munsi nabaye uwa mbere. Aramubwira ati wabaye uwa mbere ati rwose mama uno munsi bose nabarushije nabaye uwa mbere kandi rwose nayize n'amanota meza. Mama warangije amubwira ati wabaye uwa mbere se ibyo ngiye birandeba ati ibyo niwe bifitiye umumaro ati ubundi se wagicucu we urinda ujya kwiga ati ngwino hano ati ngiye narabaruhiye none ndabihaze ubu buzima ndabuhaze ntabwo nshaka kubana namwe mwabana mwe ngwino umenye ubwenge ngwino wige imirimo yindi byo mu ishuri bivemo. No mwana ati se mama kutishimye byagenze gute se mama twawukoreye iki kugira ngo ubu urakaye bigeze hano ngaha ati none se kupakinga uri kujya hehe. Uno mwana yatangiye kwibaza ibintu byinshi kuri mama we kandi rwose abona yuko yaratangiye kurakara navuga ati ma ubu ngubu koko mbona upakinga utishimiye amanota yanjye kandi rwose nabaye uwa mbere ati kubera iki koko. Nyina yinjira amubwira ati rero reka nkubwire sinyiri mama wawe ndabarambiwe uzagenda uyu ni musaza wawe umurere njye nago ibyo ngibyo bindeba nta nubwo mbyitayeho habe na gatoya ati ngwino ngiye kubasiga hano uzamenye ubwenge uzamurere mwagenda ku muhanda mwajya gusabiriza ibyo ni ibibareba ako ni akazi kanyu njye ntago bindeba habe na gatoya. Uno mwana ati se mama ntago ari we watubyaye kutatugirira impuhwe ati se mama uragira ngo tuzabeho gute koko ati ubuzima utari murabona koko tuzawushobora ati ariko mama ibi bintu waretse kubikora koko ati se waretse kudusiga muri ubu buzima utubuze iki kizu tuzakibamo twenyine ati ma rwose pe witubabaza nukuri urabona yuko nta handi hantu dufite ho kujya nta handi hantu. Nyina ati uzamenya ubwenge fata musaza wawe niko nkubwiye. Umwana urabona hano yarashe aterura musaza we aramubwira ati muterure muzabeho cyangwa muzahindure mujye ku muhanda musabirize n'akazi kanyu njyewe ndigendeye ngiye Kigali ubuzima ndabuhaze. Uti ibyo bipapuro ngo wabaye uwa mbere genda ubite muri puberi cyangwa ushaka ahandi hantu bishyira. Arangije uno mwana ati ma uragiye ariko tuzabaho none ntabwo badufite tuzabaho uko Imana izabishaka niko tuzabaho ati njye na musaza wanjye tuzabaho ubuzima bwose bubi tuzabamo ariko tuzabaho kandi tuzabaho neza kandi mama ntabwo tuzaza kugusaba imbabazi pe. Uno mwana hano ngaha rwose nyina ati ati genda nyine umenye ubwenge ati kandi ikindi reka nkubwire niba uzi ubwenge ugenda ucuruza amapapayi hariya muri firigo harimo amapapayi uzagenda uyacuruze nibikunanira uzagende musabirize hariya ati nta kindi gishoro nguhaye n'ayo mapapayi. Uno mwana urabona rwose yarishimiye mukuru we amwikorera hatazi ibiri kuba. Uno mugore rwose nawe urabona yashishikara arimo gupakinga agiye kwigendera i Kigali agiye gushakisha ubundi buzima n'iyindi mibereho. Urabona rwose yafashe ibintu bye arangije arasohoka aragenda aramubwira ati muzibesheho
umwana rwose yamuhaye bayi, arambwira ati genda neza mama, urugendo rwiza, kandi ndagira nkumenyeshe ko tazaza kugusaba imbabazi. Ntabwo tuzaza kugusaba imbabazi, nta nubwo tuzigera tugushakisha. Ati ibi bipapuro, ati reka nze nkwereke sha, ureke kubindata imbere. Yarabiciye ahisha ambwira ati noneho ndebe ikindi witwaza, ndebe ikindi noneho ugenderaho unyitwazaho unyibwirishwaho ibyo byose. Ati genda uzabona, ati uri mukuru kandi uri mwiza. Ye baba we, ibi nta mubyeyi bakabibwiye umwana we n'ukuri. Uno mubyeyi ni umubyeyi gito, ni umubyeyi ubona yuko abana batigeze na gatoya ababeraho nk'umubyeyi, ahubwo urabona yuko rwose uno mwana atangiye gutotezwa na mama w'umwibyarira. Uno mwana nyina atangira kumubwira ati rero sindi nyoko, n'undi munsi munyibagirwe kandi munsibe mu bitekerezo byanyu. Ati uranyumva gicucuwe? Ati nakubwiye ngo nta kindi ngusigiye, nta gishoro ngusigiye, ahubwo we numenye ubwenge uzibesheho, kandi nibananira ni akazi kanyu, ntabwo tuzongera kubonana, nta n'ahantu muzongera kumbona uretse nimpfa namwe mugapfa tugahurira mu ijuru cyangwa tugahurira ikuzimu. No mwana rwose biramubabaza cyane. Mama wabo urabona yuko umubwira amagambo akarishye kandi akomeye adahwanye n'ibitekerezo by'uno mwana ndetse n'imyumvire ye. Akamureba ati rwose ntago nkeneye kubana namwe, ntabwo nkeneye kuba muri iki cyaro, mugende mwibesheho, nanjye nabayeho kandi narakuze. Ati se bakubwiye ko twese tubaho ko dufite ababyeyi? Ati nanjye narakuze, namwe muzakure, nibyanga muzanapfe nibibareba, sinzagaruka kubashakisha. Ati naso ntawe uhari, yarapfuye kandi nanjye narabareze mu murangano uko nguko. Ati rero ibisigaye ni akazi kanyu. Urabona rero umugore yahise yigendera. Uno mwana ati mama watugiriye impuhwe koko, ati mama watubariye koko ukareka kugenda. Ati mama ubu koko ubuzima hano tuzabubamo. Atariko ibyo bamubwiraga byose nta na kimwe yumvaga. Yarakomeje, umugore arigendera. Rwose urabona wa mwana ateruye murumuna we ati humura mama aragiye, ariko tuzabaho mama, nubwo agiye ubu buzima bubi tuzabubamo, kandi humura tuzabaho neza, tuzabaho twishimye, nta kibazo rwose uzagira, ndabikwijeje, nzakuberaho mama atari, kandi ubuzima bwose tuzabamo ndabizi neza yuko uzabaho neza, uzishima kandi uziga, nta kibazo n'iki na kimwe uzigera ugira. Rwose ndabikwijeje musaza wanjye, humura kandi nzakuberaho mama atari, ngomba kujya gushakisha uko bimeze kose. Ati ubu ngubu ishuri ngiye kurivamo, ati ngomba kukwitaho kandi ugakura. Ati humura uzakura neza, kandi ndabizi neza yuko tuzazamuka neza, nta bwoba na bukeya dufite. Urabona rwose arimo guhumuriza musaza we, nubwo musaza we ari umwana ibyo ngibyo atabyumva, ariko yari kumuhumuriza amubwira ati nzaba papa, nzaba mama, ndabyizeye rwose kandi tuzabaho neza. Ati ngaho ngwino hano ngaha, ati maze turebe ukuntu twashaka ikintu cyo kurya, ndetse twashaka n'ikintu naguha ukanywa maze ukagubwa neza. Nuko uno mwana yaje hano ngaha, aza kuri firigo, arangije aza gushakishamo ikintu yarya. Ati mama adusigiye amapapayi. Ati ubu amapapayi nzacuruza koko? Ati ubu nzabishobora? Uno mwana rero yaraje ashyira hano mugenzi we, ati kanze ndebe ikintu naguhereza mwana wanjye rwose ukanywa, naguhereza ukarya. Ati humura tuzabaho kandi ndabyizeye neza, nta kibazo. Mwa babyeyi mwe musiga abana mu buzima bubi, muba mubona rwose bano bana banyu ari nde wundi uzabagirira impuhwe. Yaraje areba ya mapapayi hano uko ari 3. Ati ubusa n'amapapayi ko kazaba igishoro. Mama ye nicyo gishoro yamusigiye, aramubwira tuzagenda ucuruza amapapayi, uzabeho ubesheho n'uwo murumuna wawe. Ati ibyo nge ni akazi kawe, nibibareba. Ati reka nigendere nigire i Kigali njye kwishakira ubuzima.
urabona umwana araje hano arareba biramushobera, ariko aravuga ati nta kundi ngomba kuba papa nkaba na mama, ntago nzasiga musaza wanjye, ahubwo nzamuba hafi, nzarwana nawe ndetse ubuzima bwose tuzabubanamo, kandi ndabyizeye nta kibazo tuzagira habe na gitoya. Nuko yicaje uno mwana ahangaha, arangije ambwira ati humura rwose yicarira ahangaha, reka ngushakire ikintu cyo kunywa, gushakire n'ikintu cyo kuba warya maze wihangane. Uno mwana ubyibuka yaragetse baga y'ishuri mbwa akiva ku ishuri, ahita ahura na mama we nyine arigendera, abasiga muri ubu buzima, abasiga muri iki kizu kibi kinini kingana gutya, abasiga bonyine, ntiyabagirira impuhwe, ntiyabasigira n'amafaranga azababeshaho, ahubwo arangije amusigira amapapayi. Ibaze nawe amapapayi atatu wagira igishoro gute? Amapapayi atatu se yakubeshaho koko? Ariko uno mwana nta kintu byari bimubwiye, yaratangiye nyine kwiyemeza ubuzima bwose uko bungana kose, kandi ko akwiye kubamo uko buri nuko bumeze. Urabona hano yaje gushakira umuvandimwe w'ikintu cyo kurya n'ikintu cyo kunywa, atangira kureba ibyasigaye muri firigo ati reka tubirye, nubwo nzi neza yuko bino bitazatubera